Bitashi. Bitashi. Ese ni wowe? Bimeze bite se? Uzi ikintu cyari cyandangaje? Ubwo cyaba ari igiki? Akira reba. Simbona se ari ibisanzwe. Kanyota na ruryi iri kureba. Burya se nawe Kanyota na ruryi ujya ubakurikira? Njye maze nakoze subscribe na share, wese ujya ubikora. Ikirenze ibyo, njye nakanze no ku nzogera. Ubu ngubu filime nshyashya isohotse mpita nyibona. Ubwo nanjye niba ari ibyo, ngiye kugenda mfate telefone ya mama nkande ku nzogera. Sawa. Icyo si cya Kanyotara, wasanga ikintu cy'ikigabo kiri gukina game. Mana nahita nyikuramo matirisi. Yego, matirisi asa n'ibiki? Matirisi nsanze ari game uri gukina, izina ry'Imana Kanyota nukuramo nyababyeyi. Aka kanya se nawe urasirimutse? Gusirimuka gusa se? Nubwo biranarenze. Uri kureba ndebe neza Kanyota na Ruryi. Asundi wowe wakanze ku nzogera. Ba Kigali Star Life. Ni abo ngabo nyine wakanze ku nzogera. Inzogera si mari. Icara hano bareke. Nicare. Umva ukuntu bimeze. Nakanze subscribe na share. Iyo nzogera ikora iki, imara iki? Ndashaka unsobanurire icyo nakora kugira ngo nanjye iyo nzogera. Virawe. Muri make urashaka kumenya icyo inzogera ikora. Okay. Uri n'ikigo ry'igihugu. Wowe wacikanywe n'iterambere. Inzogera ikintu ikora. Ni ukuvuga ngo iyo ukaze ku nzogera Kigali Star Life video yose ya uploadinze ihita ikugeraho ako kanya nk'ako guhumbya. Kuko inzogera basi ubundi uzi ko bagiye gushiraho komedi bita Umunyakibungo. Ugiye gucikanwa n'iterambere, ahubwo wihute mu rugo nimba ufite telefone mutanayifite ukanda inzogera wihute. Tuzongera kuvuga rero ko wakanze ku nzogera, uzaza ubinyereka. Se mama nanjye nkiyita umusirimu kumbi ndingegera. Reka nirukange feri ya mbere mwande ku nzogera nanjye nigire muri uwo munyenga urimo sha. Kangenda mbirepeta inzogera. Inzogera. Ariko rata Kanyota yarasirimutse. Ni n'umunyakigali umwe wuzuye. Kandi utangiye gukanda ku nzogera ntarabyibagirwa. Iyo filime bita Umunyakibungo ndaba uwa mbere kuyireba. Noneho keri yasaze. Inzogera ni ibiki uri kuvugaho? Ntimuragenda yivugisha mu muhanda kweri? Urambwiye ngo nasaze. Yaba wasaraga nkanjye, ahubwo utaba kirogoye ukanyibagiza. Inzogera. Kanihute njye kuyikanda kugira ngo Kigali Star Life irimo Kanyota na Ruryi niba uploadinga video nshyashya njye nyibona mu matsiyerisi nko gusinya. Fata ikaramu ugira gutya. Ahubwo reka nkubwire, kanigendeye njye kwikanda, wowe mbanza uri mu isi yawe uri umusazi. Uzi ko bikaze? Ahubwo nanjye ntabwo nakoze subscribe. Aha, reka njye kwikora, ahubwo ngenda kora na share. Ayele.